Murakoze. So imyiteguro imeze neza, turitegura match ale izabera i Kigali cyumweru gitaha, no ki cyumweru ku itariki 17. Umukino uzatangira saa cyenda, tuzakinira kuri stade ya Kigali Nyamirambo. Muri rusange abakinnyi bameze neza, imyiteguro iragenda neza, turiteguye. Dutegereje ekipe ya DSMP ishobora kuhagera ejo nijoro bidahindutse, cyangwa kuwa kane mu gitondo. Twiteguye gukomeza amarushanwa yacu kandi turizera ko tuzatsinda. So urugendo rwose uriga. So ntabwo witegura ushaka gutsindwa cyangwa se ushaka gutakaza. Ukora ibisabwa kugira ngo ugire efektif cyangwa se abantu bashaka kugeza kuri iyo ntsinzi. So ni ibyo twakoze. Tukomeza kuganira nabo, tukaha vision ikipe aho ushaka kugana, nabo bakabimenya. So baza gukina bafite intego. Umupira w'amaguru ni umupira w'amaguru, ushobora gutsinda, ushobora gutsindwa. Ariko ntabwo ari byo dushyira imbere ko dutsindwa. So turiyubaka, twagira ibitunanira, tukavanamo amasomo atuma ejo tuzongera kwivugurura, tukaba duhagaze neza kurusha. So turifuza kugera kure. Ntabwo twavuga ngo turamutse tutagezeyo ese twahomba. Tutamutse tutagezeyo eko bizaba byagenze gutyo. Ariko kuri twebwe ntabwo tushiraho iyo probabilite isa naho ituvanamo. So ni umupira w'amaguru, twe dushyira imbere kapasite na kalite dufite kugira ngo tugereyo. So ubwo tuzabireba icyo gihe. Ariko nituhabwa amahirwe, nidutsinda uyu mukino w'amajonjora ya kabiri, ubwo bizaba birimo kuduha icyizere gukomeza neza. Urebye ku myitozo ekipe ya AS Kigali imaze iminsi ikora, imikino ya gicuti, abakinnyi bo mu ikipe y'igihugu bamwe bagiye banagaragara mu kibuga, imyiteguro iyo muyirebye muratanga icyizere ki cyangwa ekipe mubona ko yiteguye ku kigero kingana gute kugira ngo ijye guhatana na DSMP? Bon, navuga ko ikigereranyo hafi ya 95 duhagaze neza. Maybe ako kandi bishiremo 5%, maybe n'abakinnyi bake nka babiri bafite cheville cyangwa se hamstring ibintu nk'icyo, ariko nabo ari benshi. So turizera ko batangiye kuri kavaringa, barimo kwitoza neza, ariko abandi bose barahari kandi barakomeye. Turizera ko imyiteguro ndetse n'iya match ya gishuti twagiye dukina n'uyu munsi, dufite iyindi match na vision za cyenda, so biragenda biduha kandi iyo forme ya competition, ku buryo guhatana na DSMP bitazatunanira kandi turizera ko tuzatsinda. Ikipe ya DSMP ni ikipe imenyerewe muri aya marushanwa, ikipe muri Congo usanga yaritabiriye imikino inshuro nyinshi cyane. AS Kigali nayo si nshya muri iyi mikino, ariko mu bigendanye n'aho mwifuza kugera mu bigendanye n'imikino y'amatsinda wavuga ko AS Kigali ni nshya. Ntabwo mutewe ubwoba no kuba ekipe muzahura wenda n'ama ekipe amenyereye muri iki cyiciro mwifuza kugeramo cy'amatsinda? Ese ni ekipe mwarayize ku buryo bageje ku buryo muvuga muti wenda gikomeye turahazi, n'icyo yifashisha turakizi, natwe tugomba kukigenderaho duhatana nayo? Yego, ni ekipe imenyereye uko bivuze, kandi tumaze iminsi tumenya uko yitwara, uko yitwaye muri shampiyona ishize muri Congo. So nayo ifite ibibazo byinshi, ariko nabo navuga ko ibibazo bituma bazatsindwa. So ni umupira w'amaguru, twebwe turi concentra ku mbaraga dufite, ndetse ni nayo mpamvu twagiye turanforsa nko kuri mediane yacu, kuri attack. Ni abantu dushobora gutsinda byoroshye. So kandi na staff technique yose bagenda biga imikino yabo bakinnye mu gihe gishize. So tuzi imikinire yabo kandi turizera ko tuzabasha kujyana nayo no kubasha gufata avantage yo gutsinda. Kuba bamenyereye ni ikipe imaze imyaka irenga 80 cyangwa 90 ibayeho. So ni ikipe ifite izina, byo turabyizi, ariko mu mikinire ntabwo aricyo gikora. Turizera ko natwe dufite
imyiteguro myiza bizatuma tugera kure hashoboka. Kuki PS Kigali wenda tureke kuvuga ngo nibyo mu kiboga Perezida ubaye muri uyu mupira igihe kitari gito ama ekipe yacu cyane cyane yagiye agongwa no gusohoka bakagongwa n'ibibazo bya mikoro ingendo zitoroshye ese ku bigendanye no gukunga muri PS Kigali byifashe bite ese izi ngendo ziba zinakorwa gutunga ekipe prime ku bakinnyi ubwo nibigendanye na mikoro uratubwira nta kibazo gihari mu ekipe PS Kigali cyangwa ntimushobora kuzabangamirwa n'icyo kibazo mutabangamiye n'icyo mu kibuga na kibazo gihari so bino byose turabyitegura so nabo twa twabyutse uyu munsi tugira tumenya ngo turasohoka ni ibintu bimaze hafi amezi hafane so icyo gihe rero ugenda ubuildinga yo capacity so ni ibintu ukora mbere ukabyitegura ndumva ko nta kibazo kizaba gihari iyo ni side in the administration uko ekipe ya Kigali igenda yubaka nwa ko igomba kwiyubaka mu bushobozi so turizera ko nta kibazo gihari muri iyo side so iyo ni project yindi twatekereje uko mubizi tuzakina match retour kuri 24 zo kwa 10 na Kinshasa muri side yindi ubuyobozi bwa Kigali navuga ko kuri 90% bugizwe n'abacuruzi kandi kugira ngo sharing experience ikindi gihugu mu buryo bw'ishoramari cyangwa se uko abanyarwanda batinyuka kwagura amasoko yabo bakajya no kureba hanze kuko iyo ni politique navuga ihari muri private sector ndetse na RDB uko bakangurira abashoramari kuza hano mu Rwanda nako banakangurira n'abanyarwanda gushora imari mu bindi bihugu so Congo rero ni igihugu navuga gifite opportunity mu buryo bwa business ubwo rero cyo twakoze concept kugira ngo abacuruzi tujye hamwe dukore urugendo shuri bumve imiterere ya business muri Congo Kinshasa kandi n'umupira nawe uzakinwe so opportunity hari nuko abacuruzi batandukanye batangiye kwiyandikisha kandi tumaze kugera ku mubare bigaragara kushimishije bashaka kugenda kumenya uko bashora imari ahandi hantu so hari ibikorwa byinshi bikorwa mu Rwanda bishobora kwagurirwa amasoko kandi bikagera no mu bihugu bindi duturanye iyo rero ni opportunity n'aba businessman bato bagitangira bafite ibyo bakora bafite ubumenyi gucuruza gusa kuko ari na knowledge dufite abahanga mu bijyanye na IT hari service nyinshi cyane dushobora kuvuga dushobora ku exporting muri Congo so ni uburyo rero bwo kugenda turi hamwe tugasobanukirwa mu buryo bwagutse uko ushobora gushinga company muri Congo niko ushobora gukora business muri Congo ariko bikazarangira baza no kureba umupira w'amaguru wa AS Kigali na DSMP ku cyumweru so ni ikintu rero twavuze ko ni ingenzi so win-win ukora business warangiza ukidagadura ukareba n'umupira nabyo birafasha ubwo ni nayo mpamvu rero twumva ko twajyana n'abacuruzi benshi bashoboka bagakora business kuko niko kazi kabo ka buri munsi ndetse bakabona n'umupira w'amaguru cyane rwose nawe wirangira kuri DSMP ni ikintu muri structure nshya ya AS Kigali turimo kwagura umupira w'amaguru bisaba mikoro nko mubizi ariko ufite n'icyo utanga kuri business abo dufite already tumaze gukora na partnership nabo barahari hari n'abandi babyifuza hari n'abaduhamagara hari n'ukubwira ati ikipe yanyu ndabona ifite umurongo muri ibintu nk'za amafaranga gusa afasha ariko hari n'ibikorwa bitandukanye dukenera bya buri munsi bishobora kuza kukunganya gutera imbere so byose turabikora kandi turizera neza ko turahamagarira abashoramari batandukanye abakunda umupira w'amaguru kwa AS Kigali ifunguye kuganira nabo opportunity za business zitandukanye
ndetse no gutuma ekipe yacu ibasha kumenyekana mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Already new business trip no kwitekereza ubwayo kuko dushaka kujyana byibuze abacuruzi barenga ijana. So abacuruzi barenga ijana, of course tuzabwira n'ibyiza bya East Kigali. No waburamo abacuruzi 10 bakubwiye ati tuzi zashyigikira ikipe muri saison itaha. Icyo ni ikintu kimwe. Dufite amakampani manini. Nitukomeza kugenda dutera imbere tukajya tukaba ikipe nk'ukuntu bavuze DSMP ni ikipe imenyera amarushanwa mu myaka iri imbere bakabuza bajya bumva Ice Kigali ni ikipe nk'ukuntu bavuga amakipe yo muri za Alahli cyangwa se za TP Mazembe ukumva ko Ice Kigali nayo igiye kugana aho ngaho. So ni ibintu wubaka, sinavuga ko ushaka kuvuga uyu munsi ati amafaranga azava he, ariko ugura strategi ku buryo amafaranga aboneka. So turi abacuruzi, icya mbere iyo ushora imari ugomba kumenya aho ukomanga n'ukuntu ugira inyungu. Ibyo byose na football naba ari formulated bikora gutyo. So tugomba gutekereza birenze uko umuntu ashobora kubibona uyu munsi, noneho agategereza ko mu guteza imbere ekipe yacu hari inyungu uzaba washoyemo azabona, ndetse ni ekipe izabasha gusigara. So ni proje nini, naba ari ikintu navuga kuri kamera ya minota mikeya, ariko birahari, biratekerezwaho cyane. Kandi intego y'umwaka utaha ni uko tuzatwara igikombe cya shampiyona. Iyo niyo ultimate goal yacu. So turimo kwitegura mu buryo bwose bushoboka. Bizaba ari ubwa mbere kandi bamenyeshe yego n'umupira w'amaguru buri kipe igiye muri shampiyona niyo ntego ibifite, ariko turizera ko dushaka kuranforsa capacity yacu kugira ngo noneho tuzabigereho. Bisaba gukora buri munsi, ntabwo ari ikintu wandika ahantu ku rukuta hanyuma uzategereze sezo irangira. So ni ibintu ugomba kujyana nabyo umunsi ku wundi kugira ngo muzabigereho. So ndabizeza ko muzabona Ice Kigali mu rundi rwego muri shampiyona itaha, kandi ko tuzabasha kugera ku byo twiyemeje. Ntabwo yakagize pressure, ahubwo yakagize gutegura mu buryo buri tactique, kuko abafite elema zose akeneye ni wewe ugomba kumenya uko azikinisha kugira ngo zibyaze umusaruro. So of course ndizera ko buri coach aba afite pressure muri match yose, naba ari kuvuga ati ni match ikomeye gusa, match ni match. Iyo minota 99 itararangira yumve ko yatsinze, aba still ajya kuri pressure yo gutsinda. So ni bibuza cyane cyane ko wa mugani iyo ufite n'abakinnyi nkabo bose babuze bafite individualité cyangwa se uburyo bazwi, noneho bagatsindwa ngira ngo ni ikintu kibabaje. Gushize ngira ngo mwabonye match Paris Saint-Germain yatsinzwe ibitego biri na ekipe noya yo mu Faransa, ufitemo Neymar, ufite Messi, ufitemo Mbappe, abantu baratangara, ariko umupira w'amaguru bibaho. So nakwirara icyo navuga, turakomeza twitegure, intego ni ikomeze ibe yayindi yo gutsinda, ariko ndetse n'abakinnyi bacu tubashire muri iyo forme yo gukomeza kumenya ko naho bafite amazina aremereye nacyo avuze iyo utsindwa agira icyo yongeraho iyo ukomeza gutsinda. So intego rero ni ugutsinda matches zose zishoboka muri shampiyona ita. Amavubi ni ikipe y'igihugu. So urumva iyo ikipe idatsinze nk'umunyarwanda ntabwo bishima, ariko kuko naba muri organization cyangwa se mu buzima bw'Amavubi umunsi ku wundi, nange murebera hanze nk'umufana ngira ngo hagiye havugwa byinshi yo gukosora imbere, not only muri mu buryo bwo gutegura ikipe, ariko mu buryo nakwita ku imikoranire hagati y'ubuyobozi n'ukuntu bategura Amavubi azaza. So njya mu cyo kintu kuri njyewe not but
yo gutanga any comment impamvu batsindwa ariko nibaza ko tugomba guha Amavubi amahirwe menshi yo kumenyana dufite ekipe yacu iyo ugiye gufata uko bameze ukabara match bamaze gukinana hamwe nabo byoro ekipe iraza igahura ikajya muri camp ifite match nini nyiyongeye nabo baye exposer nabo twishira hanze turebe competitiveness yabo aho bagera so ni ikintu twagomba kubaka afite ubuyobozi bushinzwe bakagomba gutekereza imbere kugira ngo barebe ukuntu abo bantu bahura bamenyana kurusha bashaka imikino ya gishuti myinshi kuko kuzana umuntu ukamushyiramo agakina n'abandi bafite reka mvuge level ya za competition bavuyemo zitandukanye so ni ikintu kimuri rusange cyo kwicara ukavugurura ariko turizera ko ni ikipe y'igihugu yaratsindwa uyu munsi ariko bizageraho itsinda kuko nibo twaragiye no muri kane na kane turacyafite n'amahirwe yo kugarura ubwo buryo bundi bwo kuzajya no ku gikombe cyiza so byiza biri imbere ariko ni ukubikorera ntabwo wicara ngo ubizikora ubwo buyobozi bushinzwe nabo bafite ukuntu bazabiteganya so turabifuriza gutsinda muri match zikurikira kandi tubari inyuma.